Yezeka dushimirene cyane dushimire na Jeff. Jeff abari haradukurikiye yicecekeye atureba imbona nkubone. Imbona nkubone inkumva nkumve. Okay. Latifa. Sasa rero ikibazo cyaravutse. Nakubwiye ati ibintu by'amatari harimo ari abayobozi babo nabo bagize kutababanira muri gahunda ya guma mu rugo urumva bagize kuba nubataremera amafaranga nubataramenya amafaranga y'umusanzu batanga buri munsi aho hajya none bagizeho no kubatuburira kandi si ubwambere ibintu mbizi mu kinamica ahantu nta niba ari igihe y'abushomi mutuma akantu kakwagwabanye agashyiramo amazi akagira kareka abamotari bafite ikibazo giteye murabizi neza ko mu rwego rwo gusubira mu muhanda ku bamotari umumotari uri mu muhanda umumotari nyawe wuje amategeko uri mu muhanda dukuye n'ibya polisi by'amaperimi na za kontrivasi ibyo tubikuyeho n'amasiransi mu bijyanye n'indwara ya covid 19 umumotari agomba kuba afite kasike umumotari agomba kuba afite kasike y'umugenzi itarimo ikirahuri iya motari igomba kuba irimo ikirahuri umumotari agomba kuba afite icyo bita icyo bita hand sanitizer cyangwa se umuti wo gusukura wo gusukura intoki uriya muti murabuze uriya muti wicamo mikrobe umaze kumenya motari kandi agomba gutwara umugenzi ufite agatambaro ke ko mu mutwe ntabwo ari agatambaro ka motari atiza abagenzi ni agatambaro yes hari ingofero hari umupira umuntu ashyira muri muntu ariyaranje hari igihe ushyiramo ishati mu mutwe wagera imbere ukongera ukayambara wagura bandana wagura ya mizangofero zimeze nk'amasokisi wambara mu mutwe upfa kuba wambaye ikintu mu mutwe ariko utahawe na motari cyawe wizeye ugendana nubwo nabonye motari apfa gushyiraho ikindi uburyo bwo kwishyura ibyo bintu ntabwo tubijyamo motari turajya ku kintu bijyana noneho na hand sanitizer amotari hari abazi ku munsi wa mbere ku ikubitiro barabajyanye bitewe n'uko baje bavuga ngo ntabwo twari tubizi kandi twarabivuze tunabijyaho inama hano turanabyemeranye n'itangazo rirasohoka itangazo riraza turigarukaho bwa mbere yije bwa mbere bazi ngo barajyaho ejo bundi baravuga ati muhe muretse turongera tubigarukamo gutyo amatari ibyo byararangiye barafashe bamwe barekuye baciye amande barabaciye icyo nzi kimwe n'ubwo buvugizi nabwo twarabukoze bwo kugira ngo bace inkoni zamba nk'ababyeyi yego ibyo birarangiye haje umuti wa hand sanitizer bamwe barawufite bamwe ntibarawufite ariko bamwe ntibanawukoresha akagendana umufuka ko kwereka umupolisi ubu kabaye akantu ko kwereka baguhagaritse ariko ntabwo bagaha umugenzi ntiwaje na moto yego bagukarabije nikarabije wikarabije uwawe kuki utabaje niba motari yari afite iwe nabonye ngiye mbaye ndi polisi nari kumugumana hanyuma ibyo noneho bivuyeho n'abawufite noneho ngo basabwe n'amakoperative yabo kuba bagura imiti muri koperative uzi ko nabanje kugira ngo simpamo ni impamo kuko si n'ubwa mbere bibaye bwa mbere ubundi mbere yuko babashyiriramo amazi bafashe hari abandi nk'ugize polisi igize kwerekana harimo uwari ufitemo amazi hari ufitemo amazi hari n'ahandi baguze imiti itujuje ubuziranenge itarabanje gupimwa yego hari imiti ya feki hari abantu bagiye noneho uwo muntu ngo niwe nyine wari ufite isoko ni ukuvuga ngo koperative iragenda ikavuga iti isoko rya Latifa and Karera product niryo muzaguramo abantu muri koperative ngo niba hari motari witwa ABCD mwese mutegetswe kugura muri Latifa and Karera products noneho muri Karera na Latifa and products ibintu birimo nta buziranenge byujuje twese abamotari niho tuzajya niho tugomba kugurira abadufata ariko ntabwo biba byaje gutyo gusa ntugire ngo babaduze nabo sibwira ko motari aparika muri gare turahari motari aparika hehe ariko ategetswe farumasi motari acaho motari ajya kugeza ubuntu hari n'igihe usanga akanahenze gusa uko yagura muri farumasi niyo mpamvu rero gutuma mugura cyangwa ukibaza se ukagira ngo moto zizana natwo cyangwa uko motari agenda bakaba bati wenda basanzwe bafite kampani dukora kugira ngo bateze imbere kampani yabo ni umuntu barize umushinga we akavuga ati ndawujyana aha umuntu aricara akareba abamotari bagiye kuza kandi bazakenera ikintu iki n'iki akicara akiga umushinga amarangi ntitwamuvuze akawukubita kasike basigiraga bibiri yego urabyibuka bafite umuntu umwe muri Kigali usiga irangi ntabwo ari Kigali yari mu gihugu cyose usiga irangi batabatse ubu tugasanga haruzuye kandi ubwo hariho n'amande kutajya yumva yego ibyo ni by'umuntu yamara kubyiga akaza akabikubita abayobozi muri koperative bakaba bati porusantaje yacu iri hehe porusantaje yacu iyi ngiyi umushinga itse diri dane papa aferi ariko wa muntu ataragize gute ataregisitarinze wa mushinga cyangwa se atarazanye bataraje arabisi ibi bintu polisi nabikurikiranye dukeneye kumva abantu banafungwa izina ry'imana dukeneye kumva abantu bafungwa
iki ni cyaha nkuko nk'ibindi byaha tubona dukora abantu bakora inzoga zitujuje ubuziranenge sibyo abantu bakora imiti tujuje ubuziranenge abantu bacuruza ibintu byarengeje agaciro icyo nacyo ni cyaha ngira ngo Rwanda AF Rwanda Food and Drugs Authority Rwanda FDA nabo bagombe kuba babijyamo rwose iki kigo kugira ngo babyinjire ni byiza suko twakurikira inkuru tukamenya impamo natwe reka dukurikira inkuru na Celestia turagaruka mu kanya ni gece cyane ushobora kubona umumotari yishimye ibyo bamwe bavuga ngo nuguse kukageza ku matwi wishimiye ibikorwa ukorerwa na koperative barizwamo ubu noneho bamwe bari bazi ko ngo nyuma ya coronavirus cyangwa se nyuma yo kuva mu rugo muri gahunda ya guma mu rugo bakongera gusubira mu mirimo ngo batazongera kugitsikamizwa cyangwa se kuribwa amafaranga yabo none kugeza ubu baravuga ko ngo akarengane kakomeje kugenda kiyongera ngo nka kera bakibaza ngo igihe ikibazo cyabo kizagenda gikemukira bikabayobera ubwo bagarukaga mu muhanda gukora akazi kabo ka buri munsi bubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus amabwiriza ngo bagerageje kuyitwararikaho kugira ngo bayubahirize ariko ngo bakomeza kugenda bahuriramo n'imbogamizi urugero batanga benshi usanga baririra mu myotsi ni umuti wa hand sanitizer cyangwa si alcohol ukoresha mu gukaraba intoki ndetse no gupuriza muri kasike bateramo kugira ngo hirindwe iki cyorezo bavuga ko ngo bategetswe na koperative cyangwa se imuzamahuri y'amakoperative mu Rwanda ferwa kotamu ko batagira ngo handi bagomba kuwugurira bawuguze ngo basanga n'amazi ubu bamwe ngo moto zabo zirirwa zipakirwa ngo bakirirwa muri ibyo bityo bityo n'ibihano kandi ngo batiteye kibazo twebwe twaguze imiti 2500 twayitera bakavuga ngo n'amazi nka nuza nka ira nka kampanyi ishinzwe kureba ubuziranenge bimaze nkayivuze se si nkiri ku soko wapi niyo twaguze kuri koperative koperative kuri fega kota mu nyine bagiye bayishyira mu makoperative none n'amazi se nyuma yaho twagiye tuyitera barayanga tugomba kugura iyi ngiyi mishyashya iyi ngiyi ngo niyo yemewe iyo ni iyo mwaguze bayiguze se bayiguze kuri abo bagenti bagiye bari mu muhanda bagiye banabizira ngo ni amazi y'umuge hano haje twebwe kubera ko ari twaragiye nko mu ntara cyangwa turi tuba mu rugo twajyanye i Kigali koperative iravuga ati mugomba kugura imiti yujuje ubuziranenge iri kuri koperative niho twageze batubuza kugura imiti muri farumasi cyangwa ku bandi ba ajenti bari hanze babanza badushishikariza iyo miti turangije kuyigura twazajya tugenda mu muhanda umupolisi yagufata yakubaza imiti akakubwira ngo uwo muti ntabwo wemewe ugomba kujya kugura uwundi umuti yawe bakayitwara bakayifunga iminsi itanu kandi wari ufite umuti uzi yuko wizewe warawuguze na koperative yawe muri make koperative yarabangitse koperative yaraduhangitse yaduhaye imiti y'amazi nyamazi kuko natwe twayihaye abagenzi kubera aribo bari bahaye dutegetse ariko natwe twarayibahaga tukagira isoni none icyifuzo cyacu turagira ngo babe batuguranira iyo miti cyangwa badusubize amafaranga yacu kuko twarongeye tugura iyindi miti nk'ubu ngubu nkanjye ejo bundi baranyandikiye nino moto yanjye ubu ngubu niyo nyiva kuyizana imiti mbega uragenda ugasaba ko ugendana imiti ibiri kandi umuti tuzi ko imiti yose ari imiti ntabwo bigeze badusobanurira umuti wo tugomba kugira uwo ari wo arangiza bakatubwira ngo harimo amazi opose wagarika yakubaza umuti warangiza wamwereka uwo ufite akakubwira ngo umwereke n'uwa kabiri kandi imiti yose tuzi ko ari imiti ibyo bintu ntabwo tubisobanukiwe bazabaza bidusobanure neza tubimenye tumenye ibyo tugomba gukora wabaye amazi ubwo naguze bwa mbere ku munsi wa mbere wari amazi mu icupa rinini ndangije bukeye mpita nkumena amaze kubona ko ari amazi mpita nkumena ngo uruwundi icyo twifuza ni uko twagira umurongo muzima tukamenya ibyo tugura n'ibyo tutagomba kugura kuko harimo akavuyo kenshi ugura umuti bakavuga utemewe kandi uwo waguze ubona ko umuti ari muzima wemewe ikibazo dufite nyine ni no miti bagiye batugurisha bakatubwira ko itemewe kandi twamaze kuyigura twaravuye mu rugo n'amafaranga y'iyo miti twaranayagujije niyo twagera mu kazi akavuga ngo iyo miti ntiyemewe wawereka umupolisi akavuga ati uwo muti ni amazi agahita agufatira moto akayifunga iminsi itanu akwandika n'ibihumbi 30 kandi mu by'ukuri twayiguze tujya ko ariyo yujuje ubuziranenge mu makoperative bamaze kudutangariza ibi byose twifuje kumenya koko niba ibi ari ukuri
cyangwa se niba ubundi burangare bwabayeho cyangwa niba abandi babyihisha inyuma bashaka kwirira abamotari nk'uko bakunda kwiyita ngo nibakirarika. Bwana Daniel Ngarambe, ubuyobozi mukuru wa Ferwa Kotamo ariyo mpuzamahuriro y'amakoperative atwara abantu kuri moto mu Rwanda, yavuze ko ngo umushoramari bagiranye amasezerano wemeye kubakopa ngo koko bishoboka ko yabahangitse, ariko kandi nanone ngo ubuziranenge bundi yarabufite uretse ngo ubwo mu Rwanda. Ariyo mpamvu ngo ikigo gishinzwe iby'ubuziranenge mu Rwanda cyagiye gupima uyu muti bakoresha. Abamotari bo avuga ko ngo bashobora kuzasubizwa amafaranga yabo kuba baba baraguze muri koperative bagahura n'icyo gihombo. Icyo byahagaritse akazi cyane yuko umushoramari waraduhaye ntabwo twari twamwishyuye, yari yadukopye ku mpamvu z'uko n'ubundi twari twishimiye gukorana nawe kuko twari tumaze muri gahunda mu minsi yaguma mu rugo. Abamotari ntacyo bafite baheraho cyo gukora, twishimira ko agiye kudukopa kugira ngo tuhereho dukora. Buri mumotari wese afite umuti, amakoperative arayifata yiha abanyamuryango bayo. Ni nayo mpamvu ko nibasanga umuti nta buziranenge ufite, turizera ko nta n'icyo umushoramari azatubaza. Nibyo azabazwa niwe uzabibazwa kuko niwe waduhaye umuti, yatweretse ibyangombwa bya kampani, twereka ibyangombwa bya Rwanda Revenue Authority, twereka ibyangombwa bya East Africa wemera mu buziranenge. Icyo yaburaga n'icyo mu Rwanda rero ubwo bagiye kupima nibasanga ukwiriye ibyangombwa cyangwa ibijuje ibisabwa, ubwo bazamuha ibyangombwa noneho dukomezanya nawe. Nibasanga ntabwo atakwiye kubona ibyangombwa, ubwo ibyo nabyo bizarebwa n'inzego zibishinzwe kubikurikirana uko zigomba kubikemura. Murugize mutera bakopye namwe mwakopaga abamotari cyangwa barishyura? Natwe twakopaga abamotari, ari bamwe mu bamotari twaganiriye bakavuga ko ngo bishyura 2500 umuti. Umuti niwe wagombaga kwishyurwa 2500, ariko twasabye ko abamotari nimba ari uwayishyuye baba bayamusubije kugira ngo ataza guhagarika akazi ke nawe agasubiza uwo muti. Abamotari bavuga ko ari akarengane gakomeye kuba ngo batemererwa kugura uwo muti, ahandi bakarinda ubwo bagura amazi, bakibaza baba bihisha inyuma y'iki kibazo ndetse n'igihe ngo ikibazo cy'umumotari cyazakemukira mu Rwanda bikabayobera. Mu bice bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali, ndi Celestin nawe yirusha amaboko, BTN TV. Yamotare nubango ikibazo kiba kije kikabibutsa n'ibibazo bagiye bahora nabyo na kera na kare, nubango bikurura n'ibyahize. Aha rero ngiye ikintu navuga, ubu ni ubushukanye bwambura. Umunago natenye gukora ubushukanye bwango riba hangahijemo yabonamo rwose ya case neza. Nubango ni ubushukanye bwambura, ni ugushaka icyo bita iyeza ndonke, ni ibintu mu jambo rimwe ukuntu jakaje yakuramo ibyaha nk'umunani agenda akuramo icyaha wawo ndi umuririmbo. Ikindi ubu ni ubujura mu jambo rimwe, ngira ngo abamotari babizi bazi ubuzima bari bavuyemo. Yego, bavuye mu buzima bagiye gutangira akazi. Bamwe hari n'abagaragaje ko nta bushobozi bafite bwo kuba babona na lisansi, nta bushobozi bafite bwo kuba bafashe ideni, bagiye baguza ahantu amafaranga. Ubu ntabwo bagiye muri banki, ariko twagiye tuganira ati nashatse umuntu wampa ibyo 200,000 kugira ngo nsubire mu muhanda nipanze neza, kugira ngo mbone icyo cyuma iriya mubazi. Mbere mubazi ziza ntabwo bigeze bazikunda kuko ntabwo byari itegeko, ariko hari ibintu byinshi Leta y'u Rwanda agiye ipredicting avuga iki kintu mu gihe runaka muzagikenera. Yego, uriye se ugira ngo twareba kuri urwo ruhande gusa, ahubwo noneho twongeye reka turebe kureba igihombo cy'abamotari, turebe ku buzima ku rwego rwo kurinda COVID-19. Abamotari mwebwe rimwe ba mbere mwasabye binyuze mu bayobozi banyu ati mureke dusubire mu muhanda, rwose turapfuye birarangiye. Ati musubire mu muhanda, ati twakuye musomo nidusubire musomo tuzakora ibintu gutya na gutya gutya ku murongo. Ati ni ukuri ko Imana tuzagura imiti. Kumbi mwe mu mutwe wanyu muri gahunda yanyu mufitemo gushyira imiti tuje ubuziranenge. Umuti utuje ubuziranenge bivuze iki? Bivuze ko nuri nta n'icyo umaze mu rwego rwo kurwanya COVID-19. Bivuze ko n'ubundi nta n'agasabuni karimo ngo uvuge ngo wa muntu kari abakabye amazi n'isabuni. Koperative, abayobozi ba koperative mutije umurindi indwara ya COVID-19. Muri ku ruhande rwa COVID-19 niba muzanye ibintu tujuje ubuziranenge, bivuze yuko nta n'icyo bizamarira abazaba bari kubukoresha. Kuki bawangura muti? Nuko nta kintu uzabumarira abantu bari kubukoresha. Nta kintu na kimwe urimo gufasha abantu. Ubwo nzi nuko ntacyo uri gufasha. Kubera ko urebye ntago bafasha, ahubwo barimo kongera ikibazo. BTN, alo? Hello? Yego? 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 Y
Okay, orala aragiye. Nuko agenda. Ati nuko yatanga imiti yizewe nkuko arimo kubivuga rero. Ibi bifite kugenda gute? Bifite gukwirakwiza cyangwa se kongera umubare w'abantu bandura COVID-19 mu Rwanda. Niba amategeko n'amabwiriza mu kwirinda COVID-19 bitaba gukaraba amazi meza n'isabuni, wowe ukabugendana amazi gusa. Amazi gusa. Atarimo na gasabuni, hari umuti wakabaye uhari. Ivango ubwirinzi bugiye kuba none n'ukwikiza bigiye kubaho kwikiza ntabwo ari inshingano za nubango ubwirinzi bagombye kuba inshingano za buri muntu ntabwo byagombye kubaho kwikiza reka mbabwira abantu mutazi icyo bita COVID-19 umunsi yabageze mu gutya gutya uri kubana nayo cyangwa uri kubana n'abantu bayifite nibwo uzayibona hari ikintu cyambere harabishwe harabagiye bicwa n'ubwoba iyo munagahamuka ababicwa n'ubwoba benshi iyo mitima igahagara bitewe n'ubwo bwoba icyoezo cy'ubwoba none kikaba ari kimwe kibi kibi cyane abandi bakumva ko yahageze aho ngaho bakaba baratera ibikapu barabadutse aragiye ntazi yagiye sibyo arorongotanye bari sinzi ukuntu mvise ubivuze ibyo byose rero ntabwo ntihazabeho ko nubanga ibyose dukora bibe kwikiza ahubwo bibe kumenya ese turi guhangana n'iki sinzi umuntu utari kubona ahantu ino ndwara yabitugejeje ibihugu byinshi Brazil ubonye uburyo bari gushyingura ha oya birabyo birenze usuko Brazil yaje ukabona bitewe no guje bya America ibaze kuba umuntu wawe arimo arapfuye umunsi ntubashe kumushyingura ukareka leta akaba ari imujyana aho bamujyanye ntunahamenye nicyo kintu cya mbere kiryana kinababaza cyane udashyingura umuntu wawe ntumushyingura nturi mushyingura kuko ntabwo ubibone hari aho twabonye ibihugu bajugunya imirambo mu mihanda bafashyira mu kamyo bakagenda iyo yuzuye isohokana ukayishyira ku muryango za modoka zikaza zikayora zikajyana hari aho biri gukorwa gutyo niyo hari abantu kuba twakora ibintu byose nko kwigiza cyane cyane uri bigakorwa n'abashinzwe kurebera abantu birababaza iyo umuntu akakwita cyangwa se akakubaye hafi ari ugira gute ari ugusonga muri ubwo buryo uya timwaramutse bitsenzura bakunda ku biganiro byanyu atari ku mu by'ukuri muvuganira abamotari kimwe kiravaho hakaza ikindi ngaho ngo ntibari bazi ko bagomba kwirinda none babahaye n'imiti y'amazi ata kandi kenshi imiti banayigura n'amafaranga menshi cyangwa se bakanayivana muri ya misanzu yabo n'undi bagomba kuzatanga amafaranga y'amutara barabazengura nabikubwiye abangaba ni amazi bahawe hari abahawe imiti itujuje ubuziranenge hari abahawe amazi hari abahawe itujuje ubuziranenge ibyo byose ntabwo ubuzi ikintu biza gukora ku mubiri w'umuntu kuko wenda ko nta nicyo biza kumara mu bijyanye n'ubwirinzi wo kabura aho ngaho bibwira ngo kandi nkuko bavuze bati wenda buri muntu wese ubishoboye yagura kasike akayigendana bakavuga ati ubishoboye yagura hand sanitizer akayijyana ariko se ibaze uri ugiye nko gukaraba ngo urye urabizi ugiye nko kurisha intoki biremewe abantu barisha intoki hari ibiryo umuntu arisha intoki ntabwo ibyo byose umuntu abirisha amakanya sibyo yego ugiye gukaraba urakarabye uragiye ufasha amazi y'ikiziba urakarabye ugiye kurya uri kumva nta kintu uvanye aho bwongereye uri aho ngaho uribwira ko wirinze wakarabye neza kumbe ahubwo urimo uragira gute ubundi tugatse no kuri ayo mazi yundi yubayavanaye kuko nayo tuyagarutseho wasanga kuko si bamwe akari jibu bakaraba ni ikibazo kirimo hari abamotari bavuga ngo badukore hari abadukoze nta bose bagiye babirebera ngira ngo ikibazo kirabareba ubwo twasaba twebwe inzego zibishinzwe kuba zakurikira ikibazo harimo RFDA harimo polisi harimo minisante bose baraza na RBC bagomba kuza bagapima bakareba ibyo bintu abamotari bakarenganurwa kandi n'ababigizemo uruhare bakaba babasha guhanwa nicyo kintu umuntu yabona uyu rero ati mwaramutse maze numviye ngo icyambwira ntabwo ibintu bintu rwose bigaragara neza imbere y'amaso y'abakiriya alo BTN alo oui mwaramutse yego mota kubera ko uhereye ku myambaro twambara amajire yego tugendaho koperative yadutegeka ibyo tugomba gukora kuvuga ngo iyo utabishyize mu bikorwa nta byangombwa ubundi yego imiti rero baduha bahita banywa itegeko badutegetse ngo mutwigure aha ngaha kugira ngo dukunde twemererwe gukora akazi kacu yego hari abantu baba babifite inyungu bo badukoresha ibyo bashaka ariko twebwe tutazi ubuziranenge bwabyo yego mwarimu kure rero kujya mutukorera ubuvugizi kuko moto ni nyinshi mu gihugu koperative ituyoboye ihagarariye izindi nyungu ni ukuvuga ngo rero dufatire ibyangombwa batubwira ngo bawugendeho
Arya koperative iyo igihugu ni ferwa kotamo. Mm. Izindi zigenda ziza zunganira bitewe naho muherereye. Izindi njya numva za kotamo cyangwa se izindi ziba zituruka nyine ziri anda. Na ferwa kotamo. Okay. Yego. Murakoze cyane kuba duhawe n'ibitekerezo na nyiri ubwite n'umugenerwa bikorwa akubwira yuko nuba ngo iki kibazo kijeho ariko ari n'ibindi basanganywe basanganywe ko ibintu ni nayo mpamvu natanye nibase ari gute amatari babategetse ikintu nk'iki ngiki bakanacyemera ariko niko bamenyerejwe yego bamenyereye ko koperative zikabwa ati ni hano amajire ni koperative amakasike ni koperative musiga irangi irababwira ati murasiga kwa runaka nta handi musiga urumva kwandikishaho gutya ibyo bintu byose ugasanga niyo miti rero ntimuzayigura muri farumasi ahubwo murayigura muri koperative no kubyumva babyumvise vuba ahubwo bakanabikora kandi bikarangira ingaruka zigize gute aribo zigarutse kandi ababafata si mpamya ko koperative ijya kubavugira allo btn allo oui allo turakumva allo turakumva neza cyane allo oui turakumva ni umumotari ndi rubavu yego icyo kibazo umumotari birubavu ko twe turacyarafungiwe gukora iki kibazo cy'abamotari bari i Kigali ku byerekeye sanitayizi n'umuti wo gukoresha kugira ngo bakore akazi mu by'ukuri sinzi igihe ikibazo cy'abamotari kizigera kirangirira kuko mu by'ukuri mu Rwanda hose sinzi igihe ikibazo cy'abamotari kizigera kirangirira reba nk'ubu kugira ngo bakomorwe gukora bari mu bibazo bikomeye nk'ibyo ngibyo kuguma mu rugo aho kugira ngo batabeho n'abereka bifite ubuziranenge yego n'ubundi bibazo kandi n'ubundi bashyira mu bibazo bagenda bagonganisha na polisi ni ikibazo cyane rwose mudufashe tuvuganire n'ubundi nabo ngabo nabo twe turahangaye rubavu nta kibazo tugomba kubahangana n'ubundi igihe tuzafungurwa tuzasubira mu kazi ariko nibura bagenzi bacu mu gihe batangiye gukora abagore batuje wenda natwiye nitugereho tuzakorwe kandi natuzi neza ko ibyo natwe ibyo bakoze bizatugera aha ngaha n'ubundi tugahabwa umuti mu bwoko yego ni ukubifatira hakiri kare muzajya gutangira ibintu biri mu buryo byarakemutse urakoze cyane yego ntabwo dusaba no gusubizwa gusa ni ibihano bigaragare ko n'abamotari bagufatiye umuhanda baraguhana 5 jours wicaye na 20 mili amafaranga menshi cyane niyo nakubita hariya nka tukamara nka kumara n'isaha ugitanga ubusobanuro iki nicyo ni igihano ni kuko n'ubundi aba yakugumanye ni menshi ni uguta umwanya Latifa ngira ngo se ntitinogana ku musozo dusagana ku musozo gusa ikigaragara cyo nuko nk'uko mugenzi wacu rero babivuze abamotari kimwe kivaho haza ikindi kimwe kikavaho haza ikindi ariko this time cyangwa se iyi nshuro noneho nyabona abo bireba mvuganira abamotari yes ngira ngo dusoza ku magingo ku munsi w'igihugu cya Brazil cyarongeye kibata ariko rero kugira impfu nyinshi muri covid-19 abantu 161 ejo hari kwa kane kwa gatatu bapfushije 1300 yes ngira mu gihe Amerika yo ifite 194 nicyo gihugu gikurikira hanyuma Ubuhinde 194 cyane ikindi gihugu cyagize impfu nyinshi ni Mexique birumvikana hafi na Brazil nubango ubu ngubu nubango bavuga igicumbi
igicumbi cy'indwara ahantu indwara isa nkaho ifite igicumbi cyangwa se ifite abantu benshi byahereye ari muri Aziya cyo gihe byari muri no birashifte byari biri muri China na Iran sibyo niko nayo nagize abantu benshi ubu biragenda bigiburayi ibirayi byari muri Italy biri Espagne biri mu Bwongereza biri mu Budage birabihugu byose ari nkaho bafite igicumbi cy'indwara biza kwimukira rero muri Amerika ya ruguru ubwo biri muri Canada na US ubu noneho biri kugenda bigana muri Amerika yepfo yanga ibyo rero reka tubashimire mu kanya gato ni ikiganiro wagiranye na Evariste uyu muri Claude yego uyu ni mu Rwanda shyaka Evariste uturutse muri Claude icyo bakora rero ni ukurebera uburenganzira bw'ikiremwa muntu n'amategeko arengera ikiremwa muntu ariko nonone niyo umwana ajemo cyangwa se n'umwana agaragara amahunga by'umwana ejo twagaragaye kwagaragaye kuri segment y'umwana uyu munsi rero ni umunsi mpuzamahanga wo kurwanya imirimo ikorerwa abana imirimo ikoreshwa abana imirimo ivunanye cyane cyane rimwe na rimwe inabadindiza rimwe na rimwe inabakura no mu mashuri yabo natifu ubwo ku munsi naho ku munsi wa mbere tuzongera kubona na kwa mbere reka rero tubashishikariza gukurikira ibiganiro BTN TV ikomeza kubagezaho byiza cyane mugira ibihe byiza ciao ciao.